Mama, umutima wanjye wambwiye kare ko ntazigera ngusimbuza n'umunsi n'umwe, kuko kuba narabayeho byatangiriye muri wowe. Amarira yanjye ya mbere ni wowe wambereye imbeho ituje, umuryango utarimo amajwi menshi, ijwi ryawe ryambwiraga ituze, wanize amarira yanjye udasabye igihembo. Wambwiye ko ubuzima atari ibintu byinshi, ahubwo ko ari ugukunda bikwiye, wambereye igitekerezo cy'ibyiza byose, maze ijwi ryawe rihunga ubwigunge bwanjye, wankomereje umutima aho wari ukomeretse. Nigeze kumva ijambo "ndagutaye", nubwo isi ishobora kuntera umugongo, wowe wahoraga utitaye ku gihe. Urukundo rwawe rwandemyemo ubudahangarwa, rwabaye igicumbi cy'ubudahangarwa. Navutse ntazi ubwoba kuko amaboko yawe yari igihome, wari igicumbi cy'umutekano wanjye, intambwe zanjye zagenderaga mu izina ryawe, ubuzima bwanjye bwabaye bwiza kubera wabubayemo. Wabuze byinshi kugira ngo mbone bike, warushye utarambirwa kugira ngo ntegure ejo hazaza, ibiribwa byawe bike byabaga ibyishimo by'urukundo rwawe, icyenda cyose wagikoraga n'umutima umwe, ntacyo wigeze unyima nubwo byagusabaga kwiyima. Wanyigishije gukunda bidasaba inyiturano, kugira ubuntu, ubwitonzi mu mvugo, wanyigishije kubabarira nko kwibohora, kugira isura y'ineza niyo naba nkomeretse. Mama, wambereye ishuri ritigisha amagambo gusa. Wari intwari itavugwa ku maradiyo, wahoraga uhanganye n'inkuba z'ubuzima nta shimwe ukurikiye, ariko wagiraga byinshi ukora ku bwanjye, wasabaga duke ugatanga byinshi, wari umukobwa w'Imana mbere y'uko uba mama wanjye. Nagiye ntekereza icyo nakwitura, ariko mbona nta cyaruta urukundo rwawe, aho wagiye unyura hose wahasize urumuri, nahageze nsanga ari aho guturiza. Mama, ni ukuri wambereye itabaza ntashobora kuzimya. Ntabwo wasize ubutunzi ku meza, ariko wasize isuku mu mutima wanjye, wanyanze nk'uko itonze, umutima wawe uracyatera n'ubu, wambereye ubukire butabikwa mu isanduku. Nk'isura yashushanyijwe n'urukundo, nkagenda mu nzira wambwiye sinirengagize, nabaye umuntu uko wabyifuzaga, ntawambona ngo yibeshye ko atari umugisha wa kibyeyi, kandi ni we mama. Nari nk'inzu itagira imiryango ifunze, umutima wanjye wabaye icumbi ryanjye ry'ibanga, nari mfite icyicaro cy'amahoro aho abandi bahungaga. Wari ibanga ry'umutuzo utagurishwa, nabaye aho ndira ntangaye.